Wowe Boga and Bogar, muri ya gahunda yacu yo kumenyekanisha intara, bitewe n'ibihe turimo muri iyi minsi yo kwibuka, niyo mpamvu uyu munsi namanutse imihanda kugira ngo babwire nyine ibijyanye na content yacu, ariko bijyanye no kwibuka. Rero mu kwibuka nahuye, sinamwita umujene, ni umugabo mukuru. Twahuye aho ngiye kumubaza akabazo katarenze kamwe nkahita nikomereza. Mwiriwe? Mwiriwe. Mwiriwe neza? Yego. Mwitwa bande, mwitwa gute? Niyitanga Charles. None se nakugoye nkakubaza nk'ikibazo, wenda wavutse ryari? Muri 90. Muri 90, urumva ni mbere ya genocide. Rero nshaka kukubaza, wenda wari muto ariko wabonye nk'amafoto, wakuriye mu ntara? Nakuriye mu ntara. Aha ni intara ya nko muri 97 cyangwa mu 2000, ni intara y'ubu ngubu ya 2024. Mbwira impinduka zabayemo, wenda nka Kayonza, Rwamagana, Bugesera, za Musanze. Mbwira impinduka zabayemo ebyiri. Impinduka zabayemo ni uko ubundi mbere y'iyo myaka, iyo twageraga mu kwibuka, wasangaga hari ibikorwa bidashimishije biba, ugasanga abantu bamwe barimo baragenda bahohotera abantu, cyangwa se bakagenda bagahohotera imyaka y'abantu. Ariko ubu ngubu aho bigeze ntabwo bikibaho. Birumvikana yuko abantu bamaze kumenya ibihe aho biri n'aho byavuye. Urumva ni politike nziza. Ku bijyanye n'imyubakire ubona bimeze gute? Ku bijyanye n'imyubakire mu buzima cyangwa? Imyubakire nyine nk'umujyi, inzu nziza. Ku bijyanye n'imyubakire, inzu nziza zo zirimo, kuko tugendanye n'amafoto twajyaga tubona mu mazu ya kera, ubu ngubu ni vision turimo, amazu ni mazima, arakeye. Nyine umujyi wabaye mwiza muri make ugereranyije mu myaka 30 ishize? Wabaye mwiza cyane. Cyane cyane. Urakoze kumpa interview yawe, urakoze cyane. Yego, nawe urakoze. Urakoze wowe Bogari sasa.